Yesu ashimwe cyane. Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, we simama. Tumia akili yako vizuri we. Haleluya, haleluya. Ai, tumia akili yako vizuri wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wewe turaziranye, urabizi. Ugume ku kidari. Mu byanzanye ntabwo ari ukubwiriza cyane. Oya. Naje gutarama kandi mfite n'impamvu yanzanye. Imana ishimwe. Kubw'izo mpamvu rero turishimira Imana bitewe n'uko Imana iduheza. Amen. Igisirimba kimwe kiri mu Imana ni ijambo. Umuntu yokizwa cyangwa ntakizwa, nico kimwe nuko bobwiriza ntuhinduke. Turi kumwe, mana nsoma ijambo hanyuma agira dukore icyo Imana yadutumye. Tubanjije gushima Imana kuko tugeze hano, igihe cyari kirekire, ndabona ibintu byarahindutse bisa neza. Dukomere Imana amashyi menshi cyane. Uyu ni umuhamagaro, ibi ni ibiranga imbaraga z'Imana, ibi ni ibigaragaza kw'Imana. Turashimira abashumba batwemereye tukaza. Imana yo mu ijuru heza umugisha mwinshi. Ndashimira abakozi b'Imana benshi mbonye hano, harimo abantu biri iwacu. Uwiteka abaheza umugisha mwinshi. Abantu b'i Kampala bose bari hano, Imana ibaheze umugisha. Hariho na mwene data twagendanye, Imana imugirire neza. Kubera umwanya, reka dusome ijambo ry'Imana mu Bami ba Kabiri, Turasoma Abami ba Kabiri umurongo wa 4, igice cya 5 umurongo wa 4. Ni uwo murongo wonyine turi busome hanyuma tuganire. Abami ba Kabiri ibice 5 umurongo wa 4 wonyine. Karibu umusomyi mwiza adufashe gusoma kugira tuganire ijambo ry'Imana. Ndagerageza kubahiriza iminota bampaye. Ibice 5 ku murongo wa 4. Namani ajya kubwira shebuja ibyo umuja waturutse mu gihugu cya Isiraheli yavuze. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Namani amenya amakuru, bamubwira amakuru. Umukobwa wari uvuye mu bunyage mu gihugu cya Isiraheli yegera Namani amubwira amakuru y'ibyo yaje kumenya. Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Namani abwirwa amakuru y'ibyo babashije kumenya, kandi ababimenye cyangwa babivuze sabo bari baturanye, si abavandimwe, sabo bakorana, sabo si abanyabyubahiro nkawe, ariko hari uwabashije kubimenya. Imana ihimbazwe. Aya ni amakuru y'umugabo witwa Namani. Namani ngo yari umugabo w'ingaba, kandi yari umunyacubahiro, yari umunyamaboko, niwe ngo waheshaga Isiriya kunesha. Yari umunyacubahiro, yari akomeye cyane. Bwana asifiwe sana. Ubundi naje gusanga gukomera ntabwo ari ibi tuza tubona. Gukomera si iki cyubahiro tubona, gukomera si n'ibi bigaragara. Hatukuzwe milele. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana na Yesu. Anaweza, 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 anaweza. Imbaraga no gukomera n'icyubahiro no kuba igihangange no guhesha Isiriya kunesha ntabwo aricyo cyari ikibazo. Nari nateguye ijambo kikinjira hano cyangwa iryo nari nahawe ngo ngere hano, umuyobozi wa gahunda asoma ijambo, numva rihinduye gahunda zose nari mfite. Namani ubusanzwe ngo bari bamenyereye kugaba ibitero bagenda banyaga aho bageze, ariko umunsi umwe ngo bashitse mu gihugu cya Israel ngo bahanyaga umwana w'umukobwa, ngo baramuzana ngo bamuhindura umujakazi cyangwa se umukozi wo mu Kanama. Imana ihimbazwe cyane. Uko bari basanzwe n'ibyo bari bamenyereye n'uko bari basanzwe babikora, nawe baramuzana ngo bahamugeze ngo bamuhindure umukozi, arakora uko bisanzwe nk'uko umukozi wese asanzwe akora. Ariko umunsi umwe ngo abwira nyirabuja, ngo aramubwira ngo ariko mabuja, naritegereje neza, naragenzuye neza, iminsi maranye nawe, iminsi mbanye nawe, hari ibyo namenye. Banasifiwe, haleluya. Iminsi mbanye nawe, iminsi nteranye nawe, iminsi ngendanye nawe, iminsi tubanye hano, hari ibyo namenye. Kandi ibyo namenye nibyo ngiye kubabwira. Imana ishimwe. Ibyo twamenye, ibyo twahawe, mureke tuza tubivuga. Ibyo wamenye, ibyo wahawe, ibyo ufite, uzubivuga. Ngo abwire nyirabuja, ngo aramubwira ngo iminsi yose tumaranye naritegereje nsanga databuja ni umurwayi, kandi ikibazo afite nta handi yokirira nuko yokwemera agahaguruka akaja iwacu. Bwana asifiwe sana. Iwacu rero mu yandi magambo ntabwo ari mu mubiri. Iwacu saho utuye, si Kayole, si Kasarani, si na Umoja. Iwacu hasifiwe sana. Nuko yozi iwacu. Iwacu ni nuko twahaguruka tugasanga Imana, nuko twahaguruka tukegera Kristo, nuko twahaguruka tugasanga uwaduhamagaye. Bwana asifiwe sana. Nta kindi cyomuha amahoro, nta nubwo yabihishe, nubwo azahinduranya imyenda, nubwo abantu bose batazi amakuru, ariko nabashije kubimenya ndabisobanukirwa neza, kandi mbahaye n'umuti kubera ko nabimenye. Nahaguruke aje iwacu, niho hari igisubizo gusa. Iyo tumaze kumva tuza dukora iki? Namani ngo yegera umwami ngo aramubwira ngo menya amakuru, mujakazi twazanye wa mukozi ambwiye amakuru kandi ambaye n'umuti, none nta kindi gisigaye mpeza urwandiko mpaguruke nje iwabo. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Waba wicaye ariko nyamara umeze nka Namani. Waba wicaye mu rusengero rw'Imana ariko ufite ikibazo. Waba uzuza mu materaniro ariko wicaranye ikibazo kikugoye. Ngwino uje iwacu. Birashoboka ko utarahamenya. Birashoboka ko utazi iwacu. Iwacu ni mu bukiriro, iwacu ni mu mahoro, iwacu ni mu mudendezo, iwacu niho dusanga Kristo utanga amahoro. Bwana asifiwe. Ngo aramwandikira, aramubwira ngo: "Ndakwandikiye, umwami wa Israheli, koherereje umugaragu wanje ari we Namani. Nagera iyo uzomufasha." Dufite ubufasha aha twicaye, dufite ubufasha, kandi ubufasha dufite ni ubwo gufasha abandi. Ikibazo, ubufasha ufite urabugumanye, ntibuhabufasha abandi. Duhe Data icubahiro, haleluya. Ngo yamagenda ngo ashike umwami wa Isiraheli ngo amubone, kubera kutamenya imbaraga zituye mu gihugu cye, ngo ashishimura imyenda, arambura, ngo yitera hejuru, ngo aravuga ngo: "Nta kindi, uyu mugabo iki kintu akoze bisobanura ko kari impamvu." Ngo arababara, akora ibyo yakoraga. Ariko umukozi w'Imana Elisa ngo aho yari ari, ngo aramubwira ngo: "Ariko niteye kubabara? Tuzi ko muri Isiraheli hari Imana? Tuzi ko muri Isiraheli hari Imana?" Ngo arababwira ngo: "Mumunohereze aze hano asange, mfite umuti, mfite umuti." Dufite umuti. Mu yandi magambo, Mana ihimbazwe. Ngo araza twihuse, ngo ahageze n'amagare n'amafarashi n'ibindi byinshi, kuko yari yahagurukanye n'ifeza n'izahabu ndetse n'imyenda mu myinshi. Araza, ngo akihagera, ngo baraparika amagare n'amafarashi, ngo ziratonda imbere yo kwa Elisa. Noneho ngo ategereza ko Elisa asohoka ngo abashe kuba yomukoraho, amubwira amakuru. Ngo arahebura. Elisa ngo arasohoka, ngo atuma intumwa, ngo ivuga ngo: "Mugende mumubwire ngo amanuke aje muri Yorodani, niho hari igisubizo." Reka mbabwire ikibazo dufite, abasenga, abayumbe. Intambara dufite kuri none, dufite intambara yo kutizera, dufite intambara yo kutiyaminiya muco. Ukora byose waravanze, uragira gutya ukikanga, bavuga gutya ukikanga. Ariko nari ngize ngo mbakomeze, ngo duhagarare. Dufite Imana ya Isiraheli iziturwanirira, kandi yivuze biraba, yategeka bigakora. Namani ngo bamubwiye amakuru ngo amanuke muri Yorodani, ngo arababara cyane, ngo aravuga ngo: "Ariko narizi ngo arasohoka, byibuza nkozeho intoki gusa muri ibi bibembe ankoreho. None karantuma intumwa ngo nje muri Yorodani. Iwacu ntihuzuye inzuzi kandi nziza?" Ntiyari azizi, yaje abizi ko zihaba, ariko ntizarimo igisubizo. Utukuzwe, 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 utukuzwe Mungu, utukuzwe, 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 utukuzwe Mungu, utukuzwe, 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 utukuzwe Mungu, utukuzwe, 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 utukuzwe Jezi, utukuzwe. Aho utuye birashoboka ko nta mahoro wafitiye. Aho utuye birashoboka ko nta mahoro. Aho utuye birashoboka ko nta Mana ihari. Aho utuye birashoboka ko wabuze amahoro. Ngwino, ngwino ubashe kubona amahoro. Ngwino kwa Yesu ubone amahoro. Ngwino kwa Yesu uhabwe igisubizo kigukwiriye. Mana ishimwe cyane. Namani ngo arivungira, ariko ngo baramubwira ngo: "Ihangane, kubera ko babivuze, ngwino tugende." Baramanuka neza no kuri Yorodani. Imana ishimwe cyane. Imana iri mu kuvuga ngo: "Ndagusubije." Imana ikavuga ngo: "Akira igisubizo cyawe." Imana ikavuga ngo: "Uratabawe." Kubera ko ubibwiwe gatatu, kane, gatanu, ukananirwa kwizera, niwowe utindije ibisubizo, niwowe utindije ibisubizo. Namani ngo akibira yiburuka, ngo akavuga ngo: "Ese ko ibintu bidakunze?" Ubwa kabiri ngo akavuga ngo: "Ese ko byanze, ahubwo ko birushirijeho kuba bibi?" Ariko tegereza igisubizo cyawe. Iyo tugeze imbere y'Imana, tuza dutegereza igisubizo cyacu. Mana ishimwe cyane. Mara ya kwanza hakuna, mara ya pili hakuna, mara ya tatu hakuna, mara ya ine hakuna, mara ya tano hakuna, mara ya sita hakuna. Haleluya! Waba wicaye mu rusengero uri umubembe warabembye, waba wicaye mu materaniro warabembye, ufite ikibazo kikugoye, ndakubwiza ukuri, nimba uri umusambanyi urabembye, nimba uri umurozi wabembye kera, nimba uri umujura wabembye kera, wicaye uri umubembe mu bandi. Ariko uyu munsi wa none Imana yabije kukubwira ngo urabembye, hishuka kugira ngo Imana ya Isirayeli igiye gute iguheze umuti. Vuga ikibazo cyawe, ikibazo cyawe nigihishuke, wegera Imana, Imana iguheze umuti. Kuko kuba imbere y'Imana no gukora byinshi birashoboka ko wabikora, ariko ufite ikikugoye, cya kindi uhora uhisha, cya kindi cyakubangamiye, cya kindi uhora ushaka uko utwara ariko kikugoye, urabembye mu yandi magambo. Ariko nitwemera icyo Imana ivuze, turabasha gukira uyu munsi wa none. Yesu ashimwe cyane. Tubazaniye umuti, ni ukubabwira ngo wibire muri Yorodani, wibire muri Yorodani kugira ngo Imana igutabare. Tukuzemere. Ngo aribira, ngo ageze ku nshuro ngo ya karindwi, ngo avuye mu mazi, ngo umubiri wiwe ngo uhinduka ngo nk'umwana w'uruhinja, aba yakiriye igisubizo cyiwe. Uba wicaye warabembye kandi ikikubembeje urakizi, ikikugoye urakizi, ikigutera kwihisha urakizi. Wowe uzi usohoka mu materaniro ukikinga hariya hirya urabembye, ururimi rwawe rwoba rwarabaye urugambo urabembye, ururimi rwawe rwoba rwarabaye rwo gusebya abandi urabembye, umubiri wawe barahinduye igicuruzwa urabembye, woba warabaye abo kugirira abandi nabi urarembye. Ariko turi muri Yorodani, twageze kuri Yorodani. Muririmbyi yaravuze ngo ngwino winjire mu rugo rwa data, aravuga ngo inyuma ni habi, nimuze twinjire. Yesu ashimwe cyane. Nimuze twinjire, inyuma ni habi, ibituremerereye bijya bitugoye, bijya bitubujije amahoro, bijya bituma ugenda wikandagira mu bandi, bijya bituma abantu bose ugenda ubikanga. Injira muri Yorodani kugira ngo Yesu akugirire neza. Injira muri Yorodani kugira ngo Yesu akugirire neza. Biragoye, ibintu byose byaramenyerewe. Yari umugaba w'ingabo, yari akomeye, yari umunyacubahiro, niwe waheshaga Isiriya yose ngo kunesha. Ni ukuvuga ngo adahari ntibyakunda. Ariko ngo ibyo byose, ibyubahiro nuko yari ari, nuko yari ameze, n'icyo yari ashoboye gukora, ariko ngo yageze agenda ari umubembe, ubuzima bwiwe yumva hari ikimugoye kidatunganye. Bivuga ngo gukomera mu yandi magambo, ariko uzi ko hari ikikugoye, banza ugaruke, banza ugaruke wegere Imana ikugirire neza. Inota bampaye sigajemwo nkingahe? Icyumva kikugoye mu buzima, urashobora kuba uri umutaramyi ariko ufite ikibazo cyakugoye. Urashobora kuba ari wowe uteranya abavandimwe muri quartier, urashobora kuba ari wowe wabaye gasenya mihana cyangwa gasenya amatorero kubera ururimi. Ngwino winjire muri Yorodani, ngwino wegere Imana kugira ngo Imana ikugirire imbabazi. Ngwino uje imbere y'Imana, Imana ya Isirayeli ikugirire imbabazi. Mutima wawe ni umuhamya kuruta kubivuga, kuruta gusakuza n'amagambo menshi. Urabizi mu ntebe yawe neza icyo uri cyo n'icyo wicaranye. Icyo wicaranye urabizi neza, ariko nyamara urabembye. Tope salaveria de leme longeza la trefari de broye. Ntacyo bitwaye gukomera kwawe imbere y'Imana n'ibyubahiro n'ibindi bisa nabyo, ariko nyamara abantu bafite uko bakuzi, abantu bafite uko bakuvuga. Baba batabizi, ariko Imana irabizi. Woba utabizi, woba batabizi, ariko Imana irabizi nawe. Kadusenga Imana windukiza umutima. Nta kidashoboka imbere y'Imana. Ibibembe byawe birashobora gushira mu munota umwe, ukaba uwera imbere y'Imana, ugakorera Imana udafite ikizinga cyangwa ikindi kibazo icyo ari cyo cyose. Mana ya Isiraheli, Mana y'imbaraga, leto sampeza la faria ademeni de kota la dezalava, turaje imbere yawe Mana ngo twezwe na ibyatwanduje, ibitwizingiraho vuba, gukomera bitarimo wewe, ibyubahiro bitarimo wewe. Alofe la sile treka sepanda la vari dezalatreva. Ngwino twezwe nawe Mana, ngwino ku isoko ngari nziza, ca bugufi wa mutindi we, ca ku birenge by'Umukiza agutunganye. Yesu Mukiza, umva uko nganya, ubwo ugenderera abandi nanje tusige. Uri isoko y'amahoro, nyir'ubugingo, singira undi niyambaza keretse wowe. Twezwe nawe Mana we, twezwe nawe Mana we, twezwe nawe Mwami Yesu, dutunganwe nawe Mana. Teraniro ringana gutya twageze imbere y'amaso yawe, udukureho umwanda, udukureho ibyatwizingiyeho, udukureho bijya byananiranye, utweze duhinduke ibyaremwe bishya wa Mana. Teraniro ryawe urisure kandi urigire neza, udukureho. Ariko nubwo turirimba, ariko nubwo tubwiriza, ariko nubwo dusenga, ariko nubwo duhanura, nubwo dukora n'ibindi, ariko uyu mugoroba udukureho, ariko ikurwaho mu izina rya Yesu w'i Nazareti. Duhagarare dushikamye kandi twizewe nawe. Urakoze Data kubidukoreye, dusenze tubyizeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Kumena Imana.